Nawe uhaguruke ugire gutya, utubwire izina ry'umwana mwese muryumve. Umwuzukuruza hano ko ni umukecuru, eh? Bivuga uko yamwise, maze ubundi mwirebere ukuntu ibintu biba byiza. Mbese mwanyemera tugaha Imana amashyi ayo bamukoreye. Dawidi byaramurenze, yandika zaburi aravuga ngo nkundira Uwiteka ko yumvise gusenga kwanjye. Rwose. Imana rero yumva gusenga, yadukoreye igitangaza, iduha ababyeyi beza. Uyu munsi yatuzamuye mu ntera, niyo mpamvu turi aha ngaha turi kumwe n'abakomeye. Mwongere mu mpera Imana amashyi. Hanyuma umwana wacu ari nawe wanyu, kuko uyu nguyu niwe umwana umukecuru azajya akenera, ajya kumuzanira udukwi, ajya amukuburira ku mbuga, hanyuma kandi akanamususurutsa amuganiriza. Yitwa Ahimbazwe Albine Amuhezi. Duhe Imana amashyi. Mwarifashe ntareka mbahe ikizamini, reka ndebe umuntu ukiri mutoya nabona iyo kibona ngo yitwa nde? Ntabwo mwabifashe. Mama we ntabisubiremo twumve ko nawe aryiwe. Umwana twamwise yitwa Ahimbazwe Albine Amuheze. Numenya Ahimbazwe bizaba bigize gute? Bizaba biciyemo. Bazaba byahindutse. Wamenya Albert, wamenya ko ibintu bikunze. Mungarurire rero, mungarurire Ahimbazwe rati Uwiteka. Uwiteka ahimbazwe, wakoze ibikomeye. Urwego na Rubezi. Buriya rero Imana ikora ubufindo, sibyo? Ngo imirimo y'Imana igaragara gutya n'uyu mwana, ngo ntabwo wamenya ukuntu bikora mu mitima yacu, kuko yemeje umuntu akihana ibyaha, ntabwo wamenya ukuntu bikora. Nk'uko amagufwa akurira mu nda ye, amagufwa y'umwana akurira mu nda ya nyina, igihe kikagera ukabona aravutse. Buriya ni ubuhanga bukomeye bw'Imana. Ubw'ibyo rero ndagira ngo rwose Nyakubahwa Matayo ushyikirize uyu mwana, umushyikirize wa mukecuru, hanyuma birusheho kugenda neza. Dore nguyu Ahimbazwe, umugisha w'Imana nguyu. Na mbere nari twamuramukije. Ndumva umukecuru hagurukaga, haguruka, ndabona ijambo wampaye ririmo rigenda rigira aho riryoha cyane. Biraryoshye. Iyo rigeze aho bakorera hagezi. Arubine. Rero nta mukobwa wacu twashyingiraga yerekeza atuzaniye ubutumwa, ariko wari ubwawe. Komera Imana amashyi. Turabashimirwa, ahasigaye nyir'ubwite reka bireke icyo abivugaho nawe. Mufatira ku gashuka, ndabona gashaka. Amazina banjye ni abuzukuru banjye, uyu ni umwuzukuruza. Ntabwo biryoshye, ariye ku buryo rwose. Barimo barandeba nuko aba akeneye n'agakaramu n'agakayi. Ko mbona akangukira amasomo ko azayiga, azayiga, wazavuga icyongereza nicyo kibazo. n'icyarabu. Ibyo bijya biba Ishimwa rwose. Bamwe bandika bari Amasahani. Ngo baguhanuriye mwana, imico yawe ntigomba kuba myiza, ngo witonze kabisa, ahimbazwe uwitonze. Anje. Anje we. Ndabyemera. Ishuri mwana. Turabashimiye rero amakuru meza, turashimiye ku ijambo dushyikirije. Kubera ko umubyeyi rero urabona ko yari afite icyifuzo gikomeye cyo kureba umwuzukuruza, kandi ni amahirwe agira bake kubona umwuzukuruza. Ni amahirwe abakera bo babonaga ari ubuvivi, ariko kugira ngo muri iyi minsi ntabwo warya ijambo ari bwiza ngo uzabone umwuzukuruza n'ubuvivi, kuko barya mu mutima w'amasaka n'ikivuguto n'ibiki. Ariko.